muraho neza muraho bizere ko mumeze neza by'umwihariko mwebwe mukunda ikiganiro ishya ikiganiro kikugeraho buri wa gatandatu guhera ku isa 12 n'igice z'umugoroba ni ikiganiro mugezweho natwe ngewe cyuzuzo Michelle Christella Aisha hello mesebwo cyangwa twe duherutse kwicara kuri ameza turi bane narimba kwinjiye byatari yange nuko uvugana namwe kuri video call byari bingeza ha hanyuma tukibutse yuko ushobora gutanga igitekerezo ukoresheje imbuga nkoranyambaga zitandukanye z'ishya yaba ari Facebook yaba ari Twitter yaba ari Instagram hose n'ishya rwa ubundi ukareba ibitekerezo bitandukanye n'abandi babatanze hanyuma hari ikiganiro cyagucitse wajya kuri YouTube channel y'ishya naho ukareba ibiganiro bitandukanye twatambukije mu kanya ni hot topic Uyu munsi twiyemeje kuganira ku kijyanye n'ihohoterwa rikorerwa mu ngo. Ubushakashatsi bwashyizwe hanze n'ikigo cy'igihugu kibarurisha mibare cyagaragaje mu mwaka wa 2020 hari raporo bagaragaje hagati y'imyaka ya 2016 na 2020 yuko abagabo bagera ku 7,210 muri bo 613 bakorewe ihohoterwa ryo ku mubiri hanyuma bo abandi 1,097 bakorewe ihohoterwa rishingiye ku gitsina hanyuma abagore guhera kuri 2016 kugera muri 2020 imyaka ine gusa abagore 448,089 bakorewe ihohoterwa ryo ku mubiri ndetse n'irishingiye ku gitsina ariko rikorewe mu ngo zabo aho batuye aha rero iyi mibare iteye ubwoba irahangayikishije kuba ushobora kuvuga ngo abantu 448 mu myaka ine gusa ubwo byumvikane ko ari babandi bareze babandi byabaye ngombwa ko bajya kwa muganga cyangwa se hari umuntu wabatabarije bikaba ngombwa ko nyine wenda polisi ibijyamo kugira ngo wenda uwabakoreye ihohoterwa yaba ari umugabo cyangwa se ari umugore warikorewe afashwe cyangwa se atabandi iyo mibare murayitekereza hiki ntekereza ko ari imibare myinshi ubundi ihohoterwa mu ngo ntekereza ko ari ikintu kitagakwiye kubaho ku bantu bashakanye bakundana bafatanya urugendo rwo kubaka ubuzima bwabo bwa buri munsi ntekereza ko ubundi bitakabaye kuba iyo mibare tuyibona nk'uko iri ariko ni ibintu bihari burya bajya bavuga ngo ntazibana zidakumana amahembe ariko nanone y'amahembe ajombanye bibi bindi yaba ari abagabo yaba ari abagore usanga kenshi mu ngo ihohoterwa rigaragara aha ngaha akenshi reka nge navuze ko nza kuza ku emphasizing wenda ku bagabo by'umwihariko ari nabo benshi batajya bavuga bahohoterwa ariko ugasanga afite isoni zo kuba yavuga ko ahohoterwa abenshi mu bagore bitangiye kuza no kubiye imibare bayibona nuko bo babasha kujya kuvuga no kugaragaza ko bahohotewe ariko akenshi usanga mu rugo abagabo bahohoterwa bagaceceka kugira ngo batamuseka kugira ngo batavuga ati se ikigabo gikubitwa n'umugore niko bakunze kubivuga ese umugabo ubu nta mugabo murimo muribuka ko nko mu minsi yashize hari video yagaragaye ku mbuga nkoranyambaga y'umugore warimo akubita umugabo we abantu benshi mwabonye ukuntu basubije Oya hera no kuri babandi bari bari muri video bashungera deja habonetse ufata video haboneka n'abantu bari gushungera ngo baze gutabara ni ikibazo gikomeye cyane rero mu byukuri basigaye ntago bakivyita ngo ni violence against women bita GBV ni gender violence based violence urumva rero byerekana ko ari abagabo barahari ari abagore barahari ntekereza ko gusa statistique ku isi hose zerekana ko abenshi ari abagore ndagira dufate n'umwanya twibuke hari uwapfuye ku itariki 16 z'ukwa gatanu yitwa Uwamahoro Olive umugabo babanaga yaramwishe yari atwite inda y'amezi atandatu bivuze rero ngo iyo tuvuze ihohoterwa ihohoterwa ni mu bice byinshi hari ihohoterwa riri verbal kukubwira nabi kuguhora agushyira hasi agufata nk'igikoropesho akubwira amagambo atakubaka hari no kujya noneho cya gihe ajya wagatanya noneho akaba yashyiramo n'izo ngumi kugera naho ngaho uyu mwana yari afite imyaka 24
ahasiga ubuzima karanatwitse ngira ngo ni nacyo tujya twitiranya bamwe ntitunamenye n'uburenganzira bwacu cyane cyane iyo mvuze tu ngo nabashakanye usanga rimwe na rimwe kwakunda umuntu akubwira nabi akaguhoza ku nkeke ijambo guhoza ku nkeke hari ubwo turyitiranya ugasanga iyo umuntu avuze ngo guhoza ku nkeke ariko uvuga ati akuraza wenda hanze cyangwa se atinda gutaha ibintu nk'ibyo ariko harimo na cyakintu cyo kuvuga ngo akubuza amahoro amahoro yawe haba mu byakubwira haba mu bigukorerwa ku mubiri wawe usanga ni imibare ngiranga benshi bagenda batanga nibiba byaragaragaye nko ku mubiri ugasanga aramubwira cyangwa yagiye kubitaro kamubaza ati byagenze bite akaba yatinyuka kuvuga ariko hari nabandi usanga kubigendanye n'amagambo amagambo mabi cyane yego kandi ngirango nababagabo twavugaga ahisa usanga hari abagore umva ugasanga yamuhinduye ubusa voilà hari akantu naremaretse ngirango tujya gukora iki kiganiro twabanje kukiganiraho hari ikintu naremaretse ushobora nko gutabariza umuturanyi wawe tuvuge umuturanyi wanje umugabo waramukubise cyangwa se umugore we aramukubise n'urugero noneho wamutabariza ugasanga ni wowe ugiwaye ikibazo kwa ni wowe wa muntu watabarije araje aragututse ati umugabo wanjye uramufungishije abana bararya iki kubera iki waje kwivanga mu bitakureba ariko ako kantu naje gusanga rimwe na rimwe hari n'umuntu uguma muri yose cyose kuko hari umuntu uvuga ngo kubera iki umuntu yageze aho akubitwa ajya mu bitaro amugara cyangwa se kuki yageze ahapfa atarava muri urwo rugo ugasanga abamushyingiye ntago bamushaka kwagaruka yego bari kumubwira bati niko zubakwa cyangwa mukimwe ntago afite ubushobozi bwo kwitunga nuvuga ngo amaramuko ye agendera nyine ku bushobozi umugabo azana muri urwo rugo cyangwa ubushobozi umugore azana muri urwo rugo akavuga nisohoka aha naba bana n'ibiki byose turabaho gute akaguma aho ngaho da icyuzuzo ikindi kintu kuri aho nta nubwo akenshi ari kuvuga ngo hari nabo ngabo bavuga ngo nisohoka ndatungwa n'iki ariko byagaragaye ko iri hohoterwa rikorerwa mu ngo iba muri classe sociale ziri sociale uzasanga ari abize abatize abatunze abakene ndetse na za couple zimaranye imyaka myinshi zimaranye imyaka 33 ugasanga ariko umugore cyangwa umugabo aracyahutazwa akenshi ntekereza ko ni ikintu gifata umwanya hahandi akubwira ko nta kintu ushoboye ushobora no kuba ufite nako kazi uranakora urujya no ku kazi ibintu byose urabibona wakwitunga ariko yakubwiye yuko nta kintu wewe washobora yakubwiye ko wowe n'ubusa nubwo ngo estime yawe yo mw'imbere yarangije kuzigura ishahasi ubundi pouvoir niyo cyane cyane usanga abantu bahutaza abandi ashaka kugira ngo akugenge arabanza akakugenga kandi ugenda wicaye no muri toilette ukumva ko hari kamera ziri kukureba utanahamagara mugenzi wawe umubwire ngo bari kumpita ni ukuvuga rero ukanibaza wa muntu uvuga ati simve uru rugo ntaruvu nduvuyemo abana bazatungwa n'iki ariko kibageza ko uyu munsi umugabo naba yaguhonze ashaka yakwishe twagushyinguye nanone ntago abana na wa mugabo bazamufunga nawe uza butagihari hari akenshi nibyo twavugaga ku bijyanye n'ihohoterwa rikorerwa mu ngo uyu munsi ndi ku ruhande rw'abagabo aho usanga akenshi umugabo hari umugabo ngiye wenzi yahuye n'icyo kibazo yarabimbwiye ntago ari uko wenda twari duturanye cyangwa se namubonye umugore yamubwiraga nabi ntago yari kumukubita kubera ko ntago yari bumushobore ariko yari umugore ugira amagambo mabi cyane ku buryo yaramubwiraga umugabo ageze aho atangira nawe kumva ko ibyo umugore amubwira ari byo nyine koko kwa kundi umugore akubwira ngo urimbwa ngo n'ubundi ntacyo ushoboye hari abagabo bandi bajyana abagore babo Dubai ku mucanga urumva abagabo bandi bagurira abagore babo imodoka uri kumva umuntu uhora akubwira ayo magambo mabi agukompara kugeza naho ngo bajyaga nk'ahantu bagiye gutaha nk'ubukwe hakaba hari nk'umucuti nimbari Michelle akaba afite imodoka akaza kuza kubaha lift yamara kubaha lift akavuga ngo ntureba abandi bagabo mwembi ati ntureba abandi bagabo ukuntu bigenda kugeza ahantu umugabo we ubwe byagezeho biramurenga batangira noneho kugera n'ahantu batangira kurwana hahandi noneho abarukorike nawe ubwe atangira noneho kugeza azanamo amahane noneho bigeze aho ngaho abantu bamwe ubu yabashije kubibwira ngo ati rero ejo n'ejo bundi ushobora kuzica uyu mugore cyangwa se wakakwica beta we wava mu rugo umugabo niwe wahukanye cyangwa se niwe waje kuza kuva mu rugo bivuga ngo rero abagabo
abagabo benshi bari hanze ahangaha barahohoterwa barakubitwa babwirwa amagambo mabi bitunze kuri ibyo bintu hari umuryango witwa Rwamureko uyu muryango by'umwihariko uharanira guteza imbere uburinganire ariko hari n'ikintu kitwa ngo positive representation of men kuvuga ngo guharanira kw'abagabo bagaragara mu ishusho nziza atari ukubatwikira kubahishira ahubwo bakagira uruhare mu bintu byiza aho kugira ngo twumve ngo abagabo n'abagome abagabo nyine babagabo baharanira you know and then abagabo n'abana babana no kubaharanira kwigisha abagabo ko bashobora kuba ibirenze kugaburira urugo bashobora kuba abantu babita kubana babo bamenye abana babo ko bakoze devoir uko noneho umuyobozi wawe witwa Fidèle Rutayisire ari kiganiro yagiranye n'igihe umwaka ushize noneho aravuga ngo uvuze kuri ibyo bintu byo kwitwa imbwa n'andi mazina atari meza avuga ko byibuze buri kwezi haboneka abagabo bari hagati ya 7 n'10 batinyuka kuvuga ikibazo cyabo batinyuka kuvuga ko bahohotewe iyo bageze kuri police ku nzego zibanze bamwe muri abo bayobozi ntago mvuze ko ari bose ariko bamwe muri abo bayobozi usanga babakiriza ese gwa komana yange nawe se ugwa n'asoni n'asoni uje kuvuga icyo kigo ibyo akabanza akaguseka mbere yo kugufasha arabanjara guseka arakwentimize ugasanga rero se nawe yawe yaguhinduye ubusa yaguhinduye estime nagace watusigaranye karagiye ejo ni naho zindeba interview umugabo ngira ngo ni kwisimbi sinibuka neza umugabo bari bamubonye mu makuru yari yatambutse arimo aravuga ati jewe umugore akanyica ananyishe nazuka iryo jambo bese rirakwiragira riba viral mu type baraza kumutumira bati tubwire rero ni gute wavuze uti umugore niyo yakwica wazuka ati ngiye simbona ukuntu umugabo yakwitwa n'umugore nge wanje ni umunyantege nke uko mureba bona bita nta nubwo tujya dutongana ariko sinumva abandi bagabo nabo niba biramuka binabaho ntabwo sinumva ukuntu umugore ngo yaguhoza ku nkeke yagukubita ugeze naho akwica abandi nabo abagabo bagenzi be ntabyo bumva nyine iyo mentalite ari iyo mentalite like n'umwe mu bantu bandi benshi Michel nano nubwo turi kuvuga ngo abagabo barakubitwa ntago mbihakanye birahari ariko turebe imibare tonze tugaruke n'abagabo abagore ikintu cya mena none bagifite naho bajya mu buyobozi kurego barakubwira kucyo ukiri muri urwo rugo kucyo ukiri muri urwo rugo umuntu arakubitwa buri munsi ejo kamubwira ati kucyo ugihari n'ukubera ko nyine wa muntu amushyizeho ya mprise kucyo akihari n'uwo mugore n'uwo mugabo rero ashobora gukubitwa wamubwira ati cyangwa ashobora gutukwa kuki ukiri hahandi abameze nk'aho yamufashe wese ikindi naje kubona ni kwa ko twagiye tubona ubutumwa butandukanye ku ma social media hari uwo twageze atubwira inkuru ibabaje cyane aravuga ngo yarakoraga umugabo adakora n'umugabo nta kazi yari afite ariko ugasanga ari kumubaza ugeze he kuva ku kazi saa 11 saa 11:15 kutari wagera mu rugo uri he akabasha kumukontrola utuntu twose akantu kose wasohotse uri kumwe nanda akamubwira sinshaka kuvugana na kanaka icyo kintu cya mbere rero aba victime bagira nuko arabanza akaguca no ku nshuti zawe akaguca no ku muryango wawe noneho umugore tuganira yarambwiraga ati atari kure nubwo abaga yankubisa rye nabaga nakuza amakosa nkavuga amakosa wakoraga naye kubyo yagukubita nyine agira akaguciramo cya kintu kuburyo wumva ko nanabigukorera agukubisa afite impamvu none hari ikintu bita honeymoon y'ibi bintu bya violence domestic cyangwa se n'indomiere aragukubita agutera ingumi mu gitondo kare abyuke yakuzaniye gift abyuke yaguhaye kado abyuke yaguhaye ikintu cyiza kuburyo agukira muri cyakintu mu mutwe utamenya uko ariko urumva ahantu naje kuremarika ku bintu byinshi aho ubuhamya bwinshi ndagiye mbona umuntu nk'uwo ngo yari gusaba imbabazi uzi ko ntabigenza urumva araza abenshi baranarira by the way akarira agatangira ati babarira sinabikoze mbishaka ariko wabona kubera icyo provoka kuriya ubu ngubu iyo utahana 15 n'20 ubu nari kubita kuki utuma nzana na turi itari nziza kandi ubizi ugatangira ukavuga ati naho abandi namubabaje akaba ari wowe usaba imbabazi akaba ari wowe ugera ku rwego rw'uko ari wowe ugomba kuza kumusaba imbabazi uyu munsi noneho kubera n'ibi bintu twavuga ngo byo gukumira coronavirus gahunda yaje yaguma mu rugo imibare bivugwa ko yazamutse cyane kubera iki kubera ko na hahandi bavuga ati ahwi ngize imana agiye ku kazi abenshi bakorera mu rugo uyu munsi ugasanga nyine ryahohoterwa
nirihoraho nirihoraho ku buryo usanga n'utari warabibonye muri cyagihe wenda yacishagamo akagukubita nk'urushyira umwe agahita ajya ku kazi uyu munsi ashobora kuba gukubita kandi umwanya umunsi wose ugasanga uyu munsi ni ikintu twavuga ngo dukwiriye no gukurikiranira hafi cyane cyane mu nzego z'ibanze ugasanga niba ari umugore utinyutse akavuga ati umugabo wanjye amereye nabi mwamfashije ukamenya kumutega amatwi kuko ikibazo gihari uyu munsi usanga nta nubwo dutega amatwi twebwe nka societe cyangwa se nk'abantu muri rusange ntago turakira ko umuntu ahohoterwa ntago turakira ko umuntu ashobora kubangamira undi muri ubwo buryo igihe cyose babana ku buryo nimba ari umugore muhuye akakubwira ati ngewe ndahohoterwa nse kuki ukiri hariya ngo ntago hohoterwa ubwo harabimenyereye uri kubyumva nimba ari umugabo yakubwira ati umugore wanjye ampoza ku nkeke kumva ati iki kigabo koko urumva societe nuko nguko ikwakira so rero ntekereza ko tugomba guhindura imyumvire twebwe ubwacu yaba ari abashatse yaba atarabashatse yaba abakuze by'umwihariko baza n'ibintu byo kubwira abo basore no kubwira abo izo nkumi ngo nuko zubakwa umugabo utagukubita ntago abagukunda urabizi icyo kintu umugabo utagukubita ntago abagukunda urugo ntago rwubakwa n'inkoni urugo ntago rwubakwa n'ibitutsi urugo ntago rwubakwa no kukuraza ubusa urugo rwubakwa n'urukundo no kubahana urugo rwubakwa no kuba mufite ibiganiro wena si mwumvikane ku kintu ariko mukagira aho muhuza urugo rero ntago zubakwa n'urwo rukundo zubakwa no gushyira hamwe ntago ikintu cya communication gishobora kuba ari kimwe mu bintu bibura mu ngo zirimo amakimbirane ariko se ariko umuntu aragushyira cyane twavugana nyinshi ntago ziganira umuntu aragushyira ntago ziganira kuri WhatsApp reka ngo urugero rwiza reka dufate igihe tutari twajya muri guma mu rugo umugabo ava ku kazi agiye mu gitondo ku kazi saa moya avuye ku kazi yinyuriye mu kabari ni urugero ari kwiganira n'inshuti ze cyangwa se n'abajama be ageze mu rugo saa tanu z'ijoro ahageze nawe waje wiriwe ku kazi uraje ugiye mu bana ugiye mu bintu byose uraryamye nawe araryamye mu gitondo biragenda gutyo kuva ku wa mbere kuzageza ku wundi wa mbere iyo hagiyemo akabazo gatoya urugo rugo rutanaganira ngo runabazanye ko umunsi wawe wagenze gute ruzajye kuganira hajemo amakimbirane cyangwa se nkaza bahita bakeranaza oya ikindi ngiye ku muntu uri violent ku muntu uhohotera umuntu nta excuse afite ntayo nta communication kuko umuntu nimba ari brute umuntu nimba ameze nk'igisimba uyu munsi nawe wamuganiriza gute wamuganiriza ko reka nkubwire oya umuntu uzabanza uganirize kugira communication yabaye britare kubera ko mwashakanye cyangwa kuki wamushatse se nago ari ubizi none se nyine kubera iki none ayisa arabahinda ariko uzarebe tureke kuvuga gutyo uzarebe nge nawe tugiranye ikibazo ni tutakiganiraho ntago ndamenya ukuri kwawe menye n'uruhande rwawe uhagazeho ariko birantera umujinya wenda nze nkukubite cyangwa se we nibita nagutera umujinya umbwire ariko se kubera iki none se urabivuga gutyo birangire nimba zabo bantu badakominika mu rugo rwabo uratekereza ko bazakubatwaho impamvu ngewe navuze impamvu ibitera suka aba bantu bataganira ntabwo nigeze mvuga ngo ni violence uraje mu bitaro ujye kwicara utangira umuntu ese sheri kuki nyine mbere yo kugukubita byagenze gute ntabwo ayisa uvuze gutyo mitanibuka ushyigikiye abagabo n'abagore bakubita cyangwa se bababaza umubiri n'amarangamutima byose muri rusange ariko nyine mbere yo kwica gitera tubanze dushake n'ikibimutera uyimutera ntabwo ari mugenzi we reka maze tubigusobanurire hari abantu benshi bavutse bakavukira muri famiye base bakubita abagore uri kubyumva iyo ni background ni ikintu kimurimo niyo personalite ye niyo education yabonye azi ko umugore urugero cyangwa umugabo urugero rworoshye tuvuge nk'abagenda ku idini ya Islam bavuga yuko Islam ugendeye kuri women rights bavuga yuko umugore agomba gukorera business y'umugabo we sibyo utagomba kugira gukorera hanze cyangwa gukora undi wari wese uyu munsi ngiye nushaka iyo background nkayifite nzakubwira ko ngomba kujya mu
kazi kuko kujya mu kazi bituma niyepanisa bituma uwondi ibyo mwabiganiriye nyine mbere mushaka nawe urugero rworoshye banze tonze turangize uyu munsi ninge ntankakora igikinanye nicyo yabonaga ntago azabyumva ikibazo ntago ruvuga ngo ninjye kumuganiza nta kintu bizahindura kuberako wa muntu afite uko abona ibintu n'urugero rworoshye no kuri violence nuko ni wa muntu yakuza abona se akubita nyina yakuza abona se afata abantu bose nk'amaturusho nawe ni mushakana muri cyagiye buto turi kudatinga ntago tuba tubana ntago manzi nzi true story ntago manzi true personality yawe uyu munsi urakunyeka kuri umuntu mwiza twagira mu rugo nkakubwira tuvwe mbyaye abana mu rugero rworoshye umwe ari kurara arira undi ndamuterana nkuye sheri wamfashije umwana kuvuga wowe ngufasha umwana nkande umugabo utera umwana abaho igihe kiri no kuvuga ukumva gushyize mwiki come on communication shaka ko mwana kandi communication iyo communication guhera muri relationship yanyu ntabwo ageze muri communication uvuze mu bintu bya mbere bituma mu ngo haba mama kinyo uvuze gutyo bita binyibutsa babandi babavuga ngo ese ubundi gufatwa ku ngufu warashakanye bibaho hari abantu bazi ko gufatwa ku ngufu ngo bitabaho mu bashakanye impamvu mbivuze ni kwa kundi usanga even no kubagabo like uyu munsi turi kuvugira gutyo ugasanga umugore amuhoza ku nkeke kugira ngo baryamane wakumva afite uburenganzira bwo kubwira umugabo ati turyamane kandi ntibuke yuko umugabo nawe afite uburenganzira bwo kuvuga ngo oya yego ako ko yamashakanye hari abantu babumva ko bitabaho bitakiriye kuziganira ntago umuco like uburyo famiye zacu zicaye ntago ziganira habe na gato ariko ikibazo nuko muri kuvuga ngo umuntu ari viola ingo zose amakimbirane yose yabaye mu ngo ntago ari uko umuntu yari viola sibyo harimo abana bikoze batari bari viola wenda bitewe n'uburyo urwo rugo rumeze rubayeho sibyo icyo cyo tukumvikaneho hari abahinduka nyine tushonje tute vodi sofule kwa so rero nukuvuga ngo duhere mu ngo iwacu mu miryango iwacu ni kangahe wabonye mama wawe na papa wawe bicanye bari kuganira ni kangahe wabonye onkle wawe na tante wawe wagiye kubasura ngo usange bari muri salo bahuje urugwiro bari kuganira ku tuntu n'utundi ni kangahe watashye usange urugo rumwe umugabo yitahira ninjoro umugore akazaza ryari njye bucyo nicyo nashingiyeho sinigeze mpakana ko ihohoterwa ritahari sinigeze mpakana ko guhohotera ari bibi ariko se akenshi intangiriro inahera no kuba abantu batavugana n'akantu gato kavuka mu rugo wa wundi ushaka gushaka ntashaka gutega undi amatwi ntashaka kumwumva ngo yumve impamvu yatashye saa 11 bimwe cyuzuzo yatubwiraga ahubwo ngo kuki utashye saa 11 ntabwo wagombaga gutahize saa maybe imodoka yamupfiriyeho maybe ikintu cyagenze gutya me ntabwo bakominika icyo bakora nuko ese sorry sikumva no kwitana wataha saa 12 nibyo nakubwiye ngo raisonnement y'umuntu uri violent cyangwa ubwitarize undi aba yumva yuko agomba kukugenga uyu munsi ni umuntu mukuru nimba utashye saa 12 agomba gutaha saa 11 ufite impamvu umuntu atayigusubije ntabwo ugomba kumukubita urushyi uyu munsi wa none nimba umuntu akubwiye ngo budget y'urugo ni 200,000 nimba uyimanajinze nabi igashira ukwezi kutagize ntabwo umuntu akeneye inshyi uri kubyumva ikintu cyose wakora akeneye bya biganiro akeneye kuganira umuntu wicyumvikana ufite amakuru ntekereza ko icyo imiryango yacu igomba kuba yakora by this time wenda reka turi no kugenda tugana ku musozo icyakorwa ni ikihe ntago ari ukuvuga ngo nuko umuntu arimye ari violent ngo ubwo uzamenye ko arimye ari violent nta nubwo umuntu agongewe numva ko agomba no kuba violent nyine nimba afite iyo violence wa mugani wanamuhunga mugatandukana sibyo aho kugira ngo azageze igihe cyo kukwica ahubwo ikintu kiriho mu ngo zacu njyewe ku bwanjye nkayisa ni habeho kuganira ingo ziganire umugabo n'umugore babonanira umwanya wabo wo kuganira anyuma se uwo muntu nadashaka kuva ku izima cyangwa nadashaka kubyumva amategeko nicyo ateganya mutandukane njyewe kuri njyewe icyakorwa ku bantu bari victim aho bari batubona uyu munsi ugomba kumenya yuko ntabwo uri wenyine uwo mugabo yakubwiye yuko ari ibintu byose ariko umunsi uzaba wahari yabo kumugore se nawe yagiye umugabo ntakanakugira ku bagore kuko nizo experience ifite iyo miryango mvamo aho bahohotewe abo bagabo barahari sinshaka kutabavugira ariko ndi kuvugira abonzi so dukeneye iki dukeneye yuko hazi icyo kintu cya refuge umuntu wamukubita saa sita z'ijoro akamenya ngo ndajya he ntizirikire kuri uwo muntu dukeneye abo bantu umuntu umufasha kuri support ya psychology kuko usanga ari umuntu wangiritse dukeneye ibintu bitandukanye
bitandukanye ariko cyane cyane ndashaka ko abantu baturanye nabandi batajya bavuga imiryango ikora iki hagati ya reka tureke ko tureke imiryango yabaye victime imiryango kuri ubu ngubu yubatse neza yego ishobora kubaho ntago twayitwayi so yirangiza mu kiganiro kimwe ariko turi kugana ku musozo ntekereza ko imiryango ikeneye kugerageza gufasha abana twibafasha tubasunika ngo babwire ngo gumayo kandi uri kubona neza kuri kumushora ahantu atari heza niba we waragize urugo rubi ukabona rumaze imyaka 40 ariko mu myaka 40 warishemye 5 ushaka ko n'umwana wawe aho gutyo mureke niba wumva ashaka gusohoka maho ngaho mureke asohoke atazasohoka maro urambo cyangwa bitameze neza cyangwa yaravuyemo afite ihungabana n'ibindi bikomeye barekeza nuko zubakwa hanyuma rero iyisije ntago twayisoza mu munota umwe cyangwa se mu kiganiro kimwe ariko ubwo tuzongera tuyigarukeho mu kanya gatoya turajya muri ze test twagarutse muri ze test uyu munsi Michelle wagiye kwiga guhindura ipine ipine urangije ariko shara kujya tubona imodoka igenda ariko ari amapine araremeye ni danje ufite ari ukuntu imodoka buriya iyo ifite ibisabwa mu bisabwa bagomba no kuba ufite ibikoresho igihe wagize impanuka ukawasi voilà pneu de réserve kuba ufite ijante kugira ngo izamure mu gihe uri gukuramo ipine yatobotse ibyo byose ni ibintu nyine umuntu aba akeneye gukora rero umva umuntu agomba kuba afite umva ni byinshi ariko no kubikora bikandi na André niwe twari turi kumwe nyine Bromico yego anyere mu hanga cy'ushobora kubigenza ariko icyo gihe rero namufasha ko yumaye my friend turi kumwe ngira imana ndatobokesha turi kumwe aramfasha reka tubyebe noneho se kokogaza bigenze gute André numvise harimo ikibazo ntazi numvaga muri vola hari ukuntu iri gusheke nange numvaga igende imeze nkaho iri kuyumba yumba rebo akate ara ko umwuka washizemo yego yego nige nicyo cyabiteraga ntabwo zihindura ipine se ok, ngo ngiye kwikwigisha ariko bintu rivare hafi. Ngira ngo no gutaha ntibizongera. Ubuzima ko nari ndi mu mujyi kandi twari turi kumwe kuko ibaze iyo nza kuba ndi nko mu ntara ndi. Nibyo byari kuba ubwo. Ubusi guys ngiye gukora gusimbuza ipine yamaze gushyiramo umwuka gusimbuze inzima. Hanyuma ngira ngo bizafasha benshi. Uyu munsi ndi kumwe na André. André ni ugiye kubinyereka rero uburyo dushobora kuba twakoresha. Birasaba ariko ariko nyine urumva akantu ariko tuzimbuza ibyo kishaka ibuye ugomba gutega ku ruhande impande bitandukanye n'urwo yapfumukiyeho ni ukuvuga ngo warahiriye ugashyira amapine yose imbere n'inyuma ntabwo shyiraho gutya n'aha ngaho ushatse washyiraho ngaho cyangwa se ugashyira ahantu byose ni kimwe imbere n'inyuma inyuma hano ugomba gushyira hano impande ishimwe iyi ni ijeki iyi ni izamura imodoka uyu ni umukono wayo ni ugufasha kugira ngo uzamure uru ni urufunguzo rw'ipine mbere y'uko rero ukora ikintu icyo ari cyo cyose ugomba kubanza gufungura amavuru ariya ubwo ibi ngibi turaba tubishyize ku ruhande turabishyira gutya ni urunguru iyi niyo nkoresha urareba kugira ngo ufungure urareba inshinge z'isaha ikinyuranyo cyazo zigenda zitya ubwo ufungura ugira utya yerekeza hano hano yerekeza hano hano gutya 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 bisaba ingufu cyane tutendeke uzashyiramo ntabwo byoroshye naho ngaho ankoro ntabwo byita kwitendekaho
aha niho wajya umukono gutya ubibona utangira kugira gutya ugomba kuyishyira hano ifata ifata kugira ngo umenye neza ishyiramo hano turazamura gatoya kugira ngo igereho nta position ahantu hawasabwa kuba uyiterekaho ahantu hose wabishyiraho ni nta kibazo hapfa kuba haringaniye gusa n'imodoka iyo haringaniye ubutaka buringaniye Il suo stato non ha fatto nulla, ho fatto nulla. Voilà. A cui ti ho fatto indi? Si fatto indi hanno? Ire. Ukaringaniza noneho rero hano reka ngufashe hahandi hari amahanga yego terura terura nkereke kwikorera ubwawe nubwo bisaba ingufu ugomba kuba wariye byasiyo imana gize dukora ndi kubwira mugenzi wanjye Andre asanzwe n'ubundi akora mu bigendanye no gutwara ibinyabiziga niyo umukeneye uzanshake ariko muri rusange birashoboka ushobora kubyikorera ndimo ndahagira ni siporo ariko ni byiza ni byiza cyane urakoze cyane twigeze kujya mu ntara mama nyine yamenye gutwara imodoka mbere nyine rimwe aradutwara tugenda muri ya mihanda ya Kibuye muri za bibiri hari 15 umuntu urabona mu nzira none urumva we yarazi kwihindurira narabizi arihindurira ayikuramo ubu nkuze ntihoravuze nti se ubungubu hari igihe nigeze gutwara nyine ndijyana we zungu ipine ntoke wo muri iri joro wabigenze ushiranga umuntu kazategereza kugeza igihe utabonera ubufasha ubu yari experience nziza cyane kandi buri wese akwiriye kumenya ko n'abagore banabishobora n'abagore bagomba ahubwo kuba babizi ahubwo bagakwiye kuba babizi hanyuma rero reka dusoreze ahangaha ikiganiro cy'umunsi kishya twifuza yuko wowe wagikurikiye utanga ibitekerezo byanyu biba bikeneye kugira ngo turusheho gutanga content ibanejeje ndetse namwe mushobora gutanga ibitekerezo Aisa Christelle Michel mwakoze cyane nawe cyumva byari byiza kandi ntekereza kwiyingi ngo tuzayigarukaho bye bye